Igihe Inkotanyi zafataga hariya za Kicukiro, ikibuga cy'indege, ikigo cya Kanombe, bari bakajije mu bisasu bateraga by'amarokete babyitaga Katyusha, kimwe kigwa mu rugo cyica murumuna wanjye. Kimaze kwica murumuna wanjye, twiyemeza guhunga, gutatana. Njye nemeza kuguma mu rugo, nguma i Nyamirambo na papa, mama ajyana na mushiki wanjye na karumuna kanjye ka bucura. Kugeza ubwo nta telefone zabagaho, ntitwakomunikaga, turaburana neza. Nkaba nongeye kuguha ikaze wukurikiranye Up2Zone. Aya ni amakuru agomeje kugenda acicikana ahantu henshi hagiye hatandukanye yuko Aimable Uzabakiriho Karasira yitabye Imana. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda rero bakaba bagomeje kugenda bifashisha uru rupfu rwa Aimable Uzabakiriho Karasira bavuga yuko ashobora kuba yahitanywe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, ariko ibi ngibi bikaba byavugurujwe n'ubuyobozi bw'ibitaro Aimable Uzabakiriho Karasira yari arwariyemo, bavuga yuko yitabye Imana bitewe n'ingano nyinshi y'ibinini yafashe. Ibi rero bikaba byabaye ubwo ibitaro byari bigiye gusezerera Aimable Uzabakiriho Karasira, ngo nibwo yahise afata ingano nyinshi y'imiti, bundi ahita yitaba Imana. Uyu rero Aimable Uzabakiriho Karasira, ngo mbere yuko ajya mu bitaro by'abarwayi bo mu mutwe yari umwarimu, yigisha muri kaminuza. Ikindi wamenya kuri uyu nguyu Aimable Uzabakiriho Karasira ni uko mbere yuko ajyanwa mu bitaro by'Indera yashinjwaga na leta y'u Rwanda kuba akorana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Gusa na nyakwigendera Aimable Uzabakiriho Karasira, mu biganiro byinshi yakoraga binyuze kuri YouTube, nawe ubwe yivugiraga yuko afite ikibazo cyo mu mutwe. Uyu mugabo rero wari ufite abakunzi ahantu henshi cyane hagiye hatandukanye, harimo abana yigishije muri kaminuza ndetse n'abandi bakundaga ibiganiro anyuza ku ma YouTube menshi cyane agiye atandukanye, bose bababajwe n'uru rupfu rwe rwabaye rutunguranye. Nk'uko rero byagomeje kugenda bitangazwa n'ibinyamakuru byinshi cyane bitandukanye, bivugwa yuko uyu nguyu Aimable Uzabakiriho Karasira kugira ngo afungwe byatewe n'uko yashutswe n'abadiaspora bagiye bari imihanda yose itandukanye batumvikana n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Gusa koko nk'uko yari yaratangaje yuko nta muryango n'umwe afite, byaje kugaragara yuko ari byo, bitewe n'uko aho yari arwariye nta muntu n'umwe wo mu muryango we wigeze uza kumusura ngo arebe uko ameze, nimba arembye cyane cyangwa atarembye. Nk'uko rero byagomeje kugenda bitangazwa n'ibinyamakuru byinshi cyane bitandukanye, bivuga yuko Aimable Uzabakiriho Karasira icyatumye anywa imiti myinshi ari agahinda gakabije, kandi ngo ubwo uyu nguyu Aimable Uzabakiriho Karasira yari agiye gutabwa muri yombi, ngo ubuyobozi bugiye kumufata bwasanze yibana, nta mugore cyangwa umwana afite. Gusa nubwo afite igice kinini cy'Abanyarwanda bamukunda, hari ikindi kigaya ibikorwa yishoyemo byo kutavuga rumwe n'ubutegetsi. Gusa byagomeje kugenda bitangazwa yuko uyu nguyu Aimable Uzabakiriho Karasira na mbere akigisha muri kaminuza yari afite uburwayi bwo mu mutwe. Ikintu kibabaje ni uko abamushutse nta n'umwe wigeze umusura aho yari arwariye cyangwa ngo amwohereze ubundi bufasha ubwo ari bwo bwose mu bitaro yari arimo Indera. Ahubwo bahise bafata uru rupfu nk'iturufu iri butume baharabika igihugu cy'u Rwanda. Bari kuvuga yuko uyu nguyu Aimable Uzabakiriho Karasira yitabye Imana leta y'u Rwanda ariyo ibigizemo uruhare. Gusa ku ruhande rwa leta y'u Rwanda yo nta kintu yari yabitangazaho, ahubwo ibitaro nibyo byamaze gutangaza, nk'uko nabikubwiye, yuko uyu nguyu Aimable Uzabakiriho Karasira yitabye Imana bitewe n'imiti myinshi yanyweye. Rero nkaba nsoje iyi videwo nihanganisha abakunzi bakundaga interview yakoreraga ku ma YouTube menshi cyane agiye atandukanye, cyangwa abanyeshuri yigishije muri kaminuza atarajya mu bitaro by'Indera. Kwibutsa, nimba utarakanda subscribe ku iyi chaîne yitwa Up2Zone ikugezaho amakuru menshi cyane agiye atandukanye, uyu ni wo mwanya wo kubikora kugira ngo tujye tubana. Iyi ni chaîne y'abasirimu kandi ishyirwaho ibintu bisirimutse. Wakoze cyane we warebye ino video ukaba ugeze ku iherezo ryayo. Imana iguha umugisha. Video zacu nakagaruka. Asante sana, tubonane muri video ikurikira.